Numvisha avuga ngo abereka ngo videwo zande na Regis, za Regis nande. Ngo igicucu we, ngo ugende. Ndavuga ati nta kintu ushimisha tuzi uri mugufi twarahuye, ntabwo yaguhengamira kandi arabona abakobwa benshi bakina filime nkirirwa mbibona. Hano ari kuvugana n'umugabo wanjye. Gusa rero aravuga ngo yaradusigaga ngo agasanga ari kunsegura ibyo gusa, sinumva yari ari kubyumva, tukarwanira phone. Sima ati nyamara gushaka gutagatifu ugahita wagira famille uri gushaka iki? Akambwira simbisa urumva batandukana urishima. Ndavuga njye nta kintu cyanshimisha kuko afite video ari gusomana na Marvin, yararanye na Regis, yararanye n'abandi. Ndavuga Ndashaka mwumve kano kantu, yararanye nande? Ngo mbimuhe ngo ntaribi, ngo yamutsinze icy'umutwe, ngo ajya ngo mwamaranye iminsi 3. Nkibaza ukuntu umuntu mbona umugabo yubatse amara iminsi 3 mu gasozi. Nkongera nkibaza ni afite amafoto ari gusomana n'uriya muri fera, uramubona muri screenshot. Ari gusomana n'umuhungu wo muri Fera Music. Abo nabo babijemo kandi sinabakata hasi, njya babwiye mujya gusomana. Ndi bukwereza ari muri screen ya phone. Nkambwira se agakwatsi nka screenshot akabona harimo umuhungu w'inzobe wo muri Fera Music, yavuga ngo iki? Akambwira ngo nabidanje, abantu wese asabyamo nanirangirwa umugore. Nkavuga umugore wanjye niwe uri kwita gutyo. Mana, byarambabaje ko nafataga screen record nijoro ko atajyamo amajwi, navugira phone imwe. Noneho umwana baravuze ngo Miti yajyaga ajya gukina filime akabasiga. Ndavuga ati nta mugore utekereza mutwe utarasaze yasiga umukobwa n'umugabo mu rugo rwe. Ngo ngo igicucu we, ngo ugende. Ndavuga ati nta kintu ushimisha tuzi uri mugufi twarahuye, ntabwo yaguhengamira kandi arabona abakobwa benshi bakina filime nkirirwa mbibona, ntabwo yajya kugusarira. Aravuga ngo yaradusigaga ngo agasanga ari kunsegura ibyo gusa, sinumva yari ari kubyumva, tukarwanira phone. Shamana, dore mubwira nawe asabere sabe. Hagati y'ugahita wagira famille uri gushaka iki? Akambwira simbisa urumva batandukana urishima. Ndavuga njye nta kintu cyanshimisha kuko afite video ari gusomana na Marvin, yararanye na Regis. Twagiye yararanye nande na Regis, n'amavideo yawe Regis muyategereze mu gitondo. Ubu nta kintu mfite cyo kubabwira, ariko kambitereka hasi, ibindi murabyumva mu kiganiro. 10 ntimukajye mumenyera abantu ngo babihorere ngo bagire ngo muri ibigoryi. Kapite, waravuze ndakureka, uransebya, ugenda uvuga nabi mama. Njye sinzaza hano ngo mvuge ababyeyi bawe nabi twarashutingiraga. Ese wowe ufite ababyeyi bamara iki ko barutwa no kuba kutugira no kuba batagufite? Uba urindiye kongera ubuzima bukanga utakirebwa, ubonamika kumuvugaho byarangiye, watatse aga wongere wumonganire muri Uganda. Subira muri Uganda ugaruke bagusize. Uraje ejo bundi utemanye n'umukobwa. Chérie, twakugiriye ibanga, inkuru ntizajya hanze. Twakugiriye ibanga. Njyewe nta bintu byanjye mpfa kuvuga. Icyo navuze, navuze ko ntakubabara kandi ko sinakubabarira, kuko wowe isibye kurinjajwa ntabwo ukitwa rejisho, uri umugore ugira Imana arabyara anatenda byari byiza. Wowe kudatera inda ntabwo uri umugabo. Ubu uri umugabo muzima wo kugenda yangaga yateye inda shumi. Aga nanjye yamenye ifite abana, bafite abana 105. Uzi ko musebya Regis yagiye uriteretse Miki ndamuvuga nka 1300 shumi. Kamubwire nukomeza bino ubuzima buzajya bugucange. Wowe kapiteni wongere usubire Kacyiru muri ya chambrette waryamaga n'amaguru rwose, nta ntuhine, ntugire imyenda yo kwambara. Olivier atabaye ntiwakambara, ntuzigwaga nk'abandi bahungu. Byonyine bajye bareba umusatsi wawe ukuntu usa, umuntu w'umugabo. Nta kintu twamwenderejeho, niwe wa mbere wagiye gupostinga aga ngo nakwise ngo umugirigiri, ahubwo si umugirigiri umwe kuri batayo yazo. Ngo bakwise agahungu, ubundi si umuhungu, urinjajwa. Nakubwiye ngo tuza duturane, nubyanganye nawe turahana shumi. Ejo ntituzahurira mu marushanwa yo muri Mashariki, Miki ndahari, wambaye inkono y'umusingakazi. Hey, ndabizi uri hano, nushaka umbwire muzamure uri hano. Buriya bugoryi ngesho ejo ngo nibwo rero ngo ikiganiro bagomba kugikorera he kuri 3D. Ako 3D namwe muze hano, mwabuze icyo gukora ku buryo umuntu wese ushaka inkuru z'igihugu ugize igihe azajya azi iwanyu. Ntabwo uriya njya mu maguru, uriya se arabishoboye. Reji, nakubwiye, sinigeze nkundana nawe. Icyo twakoraga ni content, kandi ikindi njye zararetse. Ubu ndakora, meze neza. Ubuzima mbayemo wowe ubwawe ntububayemo. Nashyizemo akadege, nta muntu nshaka kumamaguru ngira inama, kuko urakabije wa muhungu, umuntu w'umugabo. Ariko ubundi ko uri umusazi wowe, wajya ubona Miki ngerageza kukubaha, none urimo urashaka kunyikururiza. Nta content irimo hano, chérie, nta content irimo. Njyewe na Mama Sava ndazinduka. Mana, bambabare bakunyegereze mu modoka nkuha akanyoko nkaguye neza. Tureba gutya, nshaka kubivuga kuri live, kuko ngiye narakuborotse ibinimero byawe, ndi kwiha amahoro. Ariko ukijya kuri agacira birarura. Kanze mwibutse, nkwereke amavideo uri kuvugana n'abakobwa bambaye abo ngabo bavuze ngo twateye inda. Mwumvishe record wakigoryiwe, bari kuvuga ukuntu wararanaga nabo, bafite amavideo yawe ubonye Yararanye n'abandi. Ndavuga, ese iyi nda niba ari naraguhuye yajya kugusarira? Aravuga ngo mfungu yaradusigaye, agasanga ari kunsegura ibyo gusa, sinumva kubyumva. Ariko man, na depression mfite, chérie, nimba hari umuntu ubayeho neza ni sinda mwiki sindi iki ngo mwakoresheje. Gusomana na Marvin, yararanye na Marvin. Mana, kuki kano kantu? Ese umukobwa n'umugabo mu rugo rwe, igicucu wowe, ngo ngende. Ndavuga ati nta kintu ushinzwe, chérie, tuzi uri mugufi, twarahuye, ntabwo yaguhengamira kandi yarabona abakobwa Shumi benshi bakina. Cira birarura hano, cira birarura. Yajya.